Jamais, jamais, ntibibaho, kumurika ntibishoboka. Katwirebere filime by'uyu mugabo se koko. Ya Siempre Bruja ni umurozikazi w'ibihe byose, ariko apana w'iminsi mike, niko bakise. Episode ni gatatu. Bimeze bite sasa? Dutangiye gutya, nuko dutangiye episode ikurikiye. Reka noneho nze mbakorere imiti. Umva ko mwigenje. Más cerca, más lejos. Zamura volume. Yo que me gusta el rock and roll. Siempre Bruja, episode ni gatatu. Mambo vipi? Nuko dutangiye hakuno. Dutangiye hari umugore wazaga ari kwikamira. Turakomereza aho twari turi. Ni umugore, hari umugabo wacurangaga. Más cerca, más lejos. Mucho que me gusta. Uko acuranga bari kumwe na wa musore, ni John Key. Ay, mi amor. Kumba ari kwereka uyu nguyu video wabonye, kumwereka video. Vente conmigo. Ay, Iririmba ari kwereka wa mukobwa twaza, amubwira ati: "Nudakora icyo nshaka ndaguteza abantu." Ay, que Yeah. Esa fue la última vez que estuve con mis papás. Aha niho hanyuma mperukana n'ababyeyi banjye mbere yuko bakora impanuka. ¿Me vas a ayudar? Ese wamfasha? Ndashaka kuvugana nabo byibura iminota mike. Sasa uyu nguyu aragira ngo uyu mukobwa, kuko yamenye ko ari umurozi, amuvugishe, amufashe nyine avugane n'abapfuye be. Me estaba enseñando a manejar lancha. Yo de niño necio aceleré, todo se salió de control y nos estrellamos contra un muelle. Icyo gihe natwaye ubwato nihuta cyane, birangira dukoze impanuka. Porque por lo menos me perdonaron. El amor Ndashaka kumenya ko ababyeyi banjye, kuko ari njye watumye impanuka iba y'ubwato, ko batanyanze. De tus papás donde sea que están, te aman. Ndabizi ababyeyi bawe aho baba bari hose buno baragukunda, baranakubabariye. ¿Y tú? Uyu mwana wari utwaye ubwato ababyeyi bakora impanuka ni John Key. Pases. Johnny Key, ya es tarde, tenemos John Key, que empezar. biratinze, reka njye kuruhuka. No te esperabas. Ntabwo ndi umurozi nk'uko ubikeka. Puedes levitar, pero no. Umva, nakubonye ujya mu kirere ukazamuka. Te lo juro. Ndagira ngo utume mvugana n'abapfuye. Mbega uyu musore, papa we na mama we barapfuye, aragira ngo uyu mukobwa abashike, abazane, avugane nabo. Necesito saber qué debo hacer ahora para volver al pasado. Umva, njye nkeneye kumenya ibyabaye kuri Nibi, nkasubira ahahise. Hari Demari ninde se? Ni umurozi wa nyawe urenze, uhumura. La bruja más inepta del mundo. Llevo un año viendo brujas falsas, mentalistas de Namaze igihe kinini njya guhura n'abapfumu batari abanyabo, abarozi b'amafuti. La ouija esa en la que me gasté todos mis ahorros sirve para algo. Ndetse n'icyitwa uwiha, nanaze amafaranga yanjye yose nkakigura, ntacyo cyamariye. Espíritus. Ni ikintu kigufasha kuvugana n'imyuka. Kirakora se? Uyu musore ngo hari icyo yaguze kimufasha kuvugana n'imyuka, bakizanye hano. Y concentrarnos cada vez que vaya. Ufata akaboko kawe kagashyira kuri icyo kintu cy'imbere. Espíritu nos dicta la Iyo ikibazo cyose ubashije iyo myuka, irakigusubiza ikoresheje inyuguti, iragenda ikandika. Reka tugerageze. Igikoresho bacyita ngo nimba ari ouija, nimba ari wiha. Gituma uvugana n'imyuka. Uyatangira guhamagara Aridemari, ni wa mupfumu wamutumye. Aldemar, si me oyes, envía. Aridemari, nimba unyumva, nyoherereza signal. Aridemari arahamagara wa mupfumu wamwohereje. Aridema. Aldemar, Aridemari, ¿me oyes? nimba unyumva, igaragaze. Arahamagara abakurambere, wa mupfumu wamwohereje. Aridemari ngo udapfa, nta kibaye. ¿Tú estás segura de que él es el único que nos puede ayudar? Ese urakeka Aridemari niwe wenyine wadufasha? Nta wundi wahamagara wadufasha? Ninive, Ni Nibe, hamagara wa wundi bari bamutumyeho. quédate conmigo. Nimba dushobora kuvugana, nyoherereza signal. Ni Nibe. Biranga, Nibe ni wa mwarimu bashimuse, umwe agomba kumufasha gusubira ahahise. Umwe yaje azaniye ibuye, ntabwo biri gukora. Shyira aho ngaho, cya kintu gitangira kwikaraga, kiri kugenda we, kandi cyo kigenda kikwereka inyuguti, kikubwira icyo gishaka kubwira, kirikaraga. Rápido, apunta. Nyagasani, kirandika, kirandika. Nibe no está. Kiranditse ngo Nibe ntawe uri hano, ndetse nimuzongere no kumushaka. Ni Nibe. Porque Kubera ko vas a perder. Kuko muzatsindwa cyangwa se ntimuzamubona. None se niwe Rusiyeni? Rusiyeni ni wa murozi batinya ushobora kubica. Niwe Rusiyeni, akivuga ngo niwe Rusiyeni, kirahagaze. Brujas. Rusiyeni ninde? Nuhiga abarozi. No acepta ser parte. Ni Nibe yarambwiye ngo uwo murozi ni Rusiyeni, iyo utamwiyunze ngo mukorane uhinduka ivu, araza akagutwika. Uravuga uwo Rusiyeni niwe wa mwicanyi w'umuriro, baramuzi, ni serial killer. Tu brujo enemigo es un asesino en None se umwanzi wawe niwe serial killer? Pero es obvio que se llevó a Ninive y que le hizo algo. Mira, yo pienso que lo mejor es que tú y yo nos Umva, urabizi, bino reka tubyibagirwe. Nimba wa muntu wirirwa utwika abantu ari we serial killer, katubireke. acuerdo. No, no, no. Umva, n'amasezerano ararangiye twari twagiranye, icara. Tengo una misión que cumplir y alguien que me espera en el pasado. Umva, hari umuntu untegereje ahahise. Esperar a Cristóbal y no me voy a dar por Ndetse naje hano kugira ngo ndebe Cristobal yagaruka mu buzima, kandi ugomba kubimfashamo. Cristobal ni wa musheri we, gusa twabonye ahahise Cristobal ari muzima, bisobanuye ikimenyi atarapfuye. Cristóbal, Cristobal, yahamagara Cristobal, chéri wapfuye. ¿puedes oírme? Ese Cristobal, uranyumva? Arahamagara wa muchéri wapfuye. Ojalá pudiera sentir. Ndagukumbuye, nakifuje kumva ko ndi hano. Entonces tú también tienes un muerto encima. None se burya nawe mu nkuru yawe ufitemo umuntu wapfuye? Yego. Si no se hubiera enamorado de mí y yo no fuera Uwo musore yataza kunkunda, estaría vivo, nanjye iyo nza kuba ntari umurozi ntabwo biriya byari kuba. buscando cómo devolver Niyo mpamvu ndi hano muri iki gihe cyanyu ngerageza kumugarura mu buzima. para Ninive, Ndetse ibyo kugira ngo bibe ngomba gutabara Ninibe, comunicarme con Aldemar. mbashe kuba ariko nanone nakominikana na Ridemar. Dos, pero no funcionó. Yo me la llevo, Carmen, qué pena. Yacaho. Pero es que alguien tiene que oírnos, Johnny Key. John Key ashobora kuba ari umuntu utwumva. Ndabumva, ntabwo ari ngombwa musakuze. Kumva uko bakagiye bavugana n'imyuka, hari umuzimu waje, hari umuzimu wa Isuza. Bagiye baracuragura, bahamagara imyuka, hari umuzimu uziyemo ngo ndabumva, ariko bo ntibamubonaga. Yeah. Nuko dutangiye episode ya gatatu bakise Siempre Bruja. Yeah. La comunidad universitaria está conmocionada ante la posibilidad de que uno de Abantu bakomeje kwikanga bavuga tumwe mu mirambo ejo yabonetse ushobora kuba ari umurambo w'umwarimu bitaga Ninibe Lopez. Abapolisi ariko baracyategereje ibisubizo ko bagiye gupimisha DNA cyangwa se ADN kugira ngo barebe ibiranga iyo mirambo yapfuye ni iy'abande. Bano bari muri ka karesitora umukobwa asigaye aserivamo, ya resitora iri muri kano gahoteli cyangwa se kano ga ono ko ntabwo ari hoteli, ni hostel, ni amacumbi ari aho. Umukobwa ari hano, kumbe dore. Hola, soy yo. Bite bite, ni njyewe, uranyibuka? Uri kumbona se ahubwo? Kumba aka ni akazimu, kazimu nta n'ikintu kimwe kari gukoraho, karahuhuye, yumva umuyaga ariko nta kintu numva, ntabwo ari kumubona. Ninive, Ni Nibe we. Ese umukobwa ari kwibaza nimba ari Nibe wabuje Cristobal we. Cristóbal ni Ninive. Oya, ntabwo ndi Cristobal, nta nubwo ndi Ninibe, njye nitwa, ni akazimu katurutse muri cya kintu bakoresha, nta nubwo mbyibuka icyo nitwa. ¿Estás hablando solo? Winsiga ariko tuniwe, ntabwo nakwivugana, karamukurikira. Yeah. ¡Hey! Carmen, Carmen. ¿qué estás haciendo ahí? Esto es material de investigación, ahí no se puede entrar. Hari iperereza rijya mbere aho ngaho, uri kwinjira ni hehe? Yarenze ya mirongo ya polisi iba yasizwe ahantu hagikorwa iperereza. ¿Qué? Hari ikintu. Una joya. Te ayudo. Hari imikufi nasize, reka ngufashe. Era una piedra que yo quería que ella tuviera. Hari ibuye nashakaga gufata, iryo buye ni iryawe? Oya. Profe. Un encargo. Ni iryo kwifashisha muri assignment. Profe. ¿Y usted cree que Ese mwari murukika ni Nibe yapfuye? ¿Por qué me lo preguntas? Kuki ubimbaza ariko? noticias? Y algunos de los cadáveres podría ser Nabonye ku makuru bavuga ati umwe mu bantu bashobora kuba bapfuye ashobora kuba ari Nibe we. que allá afuera podría ser. Umukobwa yamaze kumenya ko n'amakuru abaho. Yo sé que Bambwiye ngo wamwishe miedo de lo que nos pueda pasar iya, ngo uwamwishe ashobora kuba ari wa mwicanyi w'umuriro. con lo que haces, todo va a estar bien. Umva, wegenda wiyite, ibindi byose biraza kumera sawa. ¿Puedo hablar con Carmen un momento? Mwarimu, navuga na Carmen birihutirwa, yaje kumureba. Yeah. Lo que sea que me hayas dado no sirvió para que él me olvidara, sino para que me odiara más. Ángel le mandó mi video a mis amigos más cercanos por el chat. ¿Qué es el chat? ¿Es en serio? Te la- Umva. Iya. Como no eres tú la que está en cuera y borracha en el celular de tus amigos. Ángel todavía no lo he puesto en redes, pero esto es Iya, okay, iya, mwihangane gatonya ngo navugaga ntimunyumve. Iki kibazo si twakizeho kweri? Nticyari cyararangiye? Ibi ni iki koko? Bongeye kuneza abakristo n'abasilamu baba bankurikiye n'abatemera. Con Carmen un momento. Sasa wa mukobwa Alice yaje kumureba. Uyu Alice ni wa wundi yigeze guha umuti ngo ajye kuroga umuntu, amushyiremo udutonyanga dutanu kugira ngo umuntu yibagirwe atazashyira hanze videwo. Lo que sea Video byarangiye. no sirvió para que él me olvidara. Imiti wampaye ntabwo yigeze ituma uriya musore yibagirwa. Mi video a mis Byatumye nyenga cyane ahubwo, ku buryo yohereza inshuti zanjye za hafi iyo videwo. Te la vas a tirar de chistosita ahora. Claro, como Chat ni iki se? Chat sinzi icyo ari cyo. borracha en el celular de tus amigos. Ángel todavía no lo he puesto en redes, pero esto es solo una. Ariko nanone iyo video ntabwo arayishyira kuri interineti hirya no hino, yiyohereje inshuti zanjye gusa kuri chat. León y Daniel tienen mi video en su. Iyo video abantu bayifite ni Mike na Leo. Eso no va a pasar, Alicia. Ari si ibyo, ntabwo biri bube. Ntabwo bari wishyira hanze ziriya ni inshuti zawe. No ve por equivocación. Hagize nk'umuntu wiba izo nshuti zanjye telefone, video akayishyira hanze. Llevo muchos años tratando de destacar. Namaze imyaka yanjye yose ngerageza kuba umunyeshuri mwiza. Me vea como la idiota que se dejó grabar por. Ntabwo natuma abantu bose babona ndi ikigoryi ngo ndi kumwe na chéri wanjye. Iyo video rata nayibona akazimu we, ntabwo bikureba. Como que te. Noneho utangiye kumbona se? Como no es a ti a la que le van a revelar los secretos más íntimos. Katorore. No te estoy hablando a ti. Umva, ntabwo ari we ndi kubwira. Estar, es muy probable que se vuelva famoso. Cállate, por favor. We funga umunwa ariko. Calle. Ni njye uri kubwira ngo mfunge umunwa? Kumva urya ari kumwe n'umuzimu. Oya, ndi kubwira uyu mukobwa abona imizimu, ni umurozi, bano ntabwo bari kuyibona. ¿No lo ves? Arisi, uyu muntu uri hano ntabwo mubona? Te veo a ti con tu cara. Ndi kubona wewe n'urusura rwawe umeze nk'injiji gusa. Vas a ayudar si tú ni siquiera sabes dónde estás parada. Ubundi wamfasha gute utazi n'aho uri? Ver, pero un momento. Ukomenya ari we wenyine ubasha kumbona. ¿No ve miedo? Njye ndi umuzimu, ariko ntabwo ndi ya mizimu iteye ubwoba. Gracias por nada. Urabizi, wakoze kubwo kumfasha ubusa kansheho. Bonita cuando se pone bravo, seguro. Uriya mukobwa yari akayasa neza, ahubwo iyo videwo ngo aryamanye n'umuntu nayibona he? Umva umuzimu, ariko umuzimu wapfanye irari yazanye wa muzimu hano. ¿Puedes decir quién eres? Wambwira uwo uri we? Una excelente pregunta. Ubajije ikibazo cyiza cyane. Respuesta no la tengo. Gusa mfite igisubizo nonaha. Recuerdo muy bien quién. Kuko ntabwo nanjye nibuka uwo ndi we. Sasa umukobwa ari kumwe n'umuzimu uyakiri hano ku kaboko ke, arongera haraka. No, por favor. Necesito que te vayas. Umva, nkeneye kuva hano ukagenda. Siento para que me invocaste. None kuki wanzanye hano se ubundi? ¿Yo te invoqué? Sí. Niwe wamuzanye, sinabyizera. Cya gihe bakoraga za magie byatumye uyaza. Pido que no usara mi magia. Bagiye banyiyama gukoresha magie. Activaba de manera permanente. Ariko kuba ndi iruhande rw'uyu musore bitumye magie ziza. Hacer algo por ayudarlo. O Lucien me encontraría y terminaría. Ngomba kugira icyo nkora nkamufasha Lucien mbere yuko ambona, nanjye batazantwika nk'abandi barozi bose Lucien ari guhiga. Sasa umva nkubwire rero, wa muzimu we. Siento haberte llamado, pero Bari kukwita umuzimu, ntabwo ngukeneye. vete más porque me puedes poner en peligro. Kongera kuba nakubona biri kunshyira mu bibazo. Fantasma y lo dejamos en el limbo. Nta kuntu waba wampamagaye ngo untererane mwana. Nibo bagiye muri za magie bakoze bituma uyu nguyu aza. Entonces, niwe wenyine ushobora kumfasha. lo siento. Rero mbabarire. Aquí tienes una misión que cumplir, ¿no? De eso puedes estar. Kuba uri hano bivuze ngo hari misiyo yawe utaruzuza. Imizimu impamvu iba itarasubira ahantu ngo ijye mu kuzimu cyangwa mu ijuru, ngo hari misiyo iba isigaje ku isi, hari dosiye iba itararangira. En un principio, la misión de la Tugaruke hano mu ishuri. Sasu yaje mu ishuri. Ubundi amadini na magie n'ubundi byose byari kimwe. Pero el desarrollo de la Uyu nguyu yari mu ishuri kwigisha abana. científico. ¿Ustedes saben cuáles son las bases de la ciencia? Ese mwaba muzi fondation ya siyanse? Hari uwavuze, mwarimu ntiyamwumva, kumbe ni ka kazimu. La razón. La experimentación y la razón. Ni experimentation na raison, nibyo bifasha. Ubizi ute? Umuzimu uri hano uzi ubwenge. Nombre de Ese mwamuzi izina ry'umuntu wa mbere nuestra historia de la humanidad. wagaragaje amateka y'ikiremwamuntu? Eratóstenes. Eratosthenes, ibintu nk'ibyo, ntabwo mbibonye neza sya. ¿Y qué hizo, sabes? Uwo mugabo muzi icyo yakoze? Hace un camello. Yapimye isi akoresheje Con udukoni tubiri. Sasa akazimu kari hano kazi ubwenge, karize, kari kujya kabwira uyu mukobwa utari uzi ibintu byo mu ishuri wiviriye mu 1600, agasubiza mwarimu akagira ngo uyu mwana koko Magia se fue. nawe ni umuhanga, ni umunyeshuri nyine usanzwe nk'abandi. De los cuentos infantiles, en los que todavía Byagiye bigaragara ko mu bintu byitwaga nk'imigani cyangwa bya bintu abantu bafata nk'aho batizera neza, hay mucha gente que se toma muy en serio abantu bafata nka magie. Ariko muri iyi minsi nanone ibyo bintu, mw'iyi myaka turimo, las brujas a que les lean el abantu nubwo turi mu myaka mishya, abantu bajya kuraguza, bakabwira abantu ati mutubwire ibizatubaho. Como ya lo verán. Y la gente que ve fantasmas. Uy. En eso tampoco. Ese abantu babona imizimu ariko batayizera bimeze biti? Umukobwa ariko ni umuzimu mukoyo, nimba ubona imizimu ubwo waba ubifite muri weho umwe imbere. La gente se muere y se va a esto. Abantu iyo bapfuye bava muri iyi si, ntabwo bajya bagaruka. Pero nos aferramos a ellos porque Rero icyo gihe twe dukomeza kumva ko tubiziritseho cyane n'agahinda kenshi, bikatugora kuba twabikuramo abapfuye, tugatekereza ko twabonye imizimu kandi nta mizimu ibaho. Njye simbyemera. Muertos nunca se van del todo. Abapfuye ntabwo bapfa kugenda gutyo gusa. en el trabajo. Noneho weho mu mukoro twaguhaye uzagenda ubyandikeho. Tugaruke hano. La leyenda de Aldemar estuvo Uyu nguyu ari gusoma inkuru ya Ridemari. Bamubwiye umuzimu wohereje uriya mukobwa witwa Ridemari. Ati witwa Ridemari yabayeho mu 1646, baje kumushinja amarozi, baza kumumanika. que Aldemar el Inmortal era quien Ati Ridemari utarapfaga, buri wa gatanu iyo izuba ryamaraga kurenga bazaga kumutwika, bamara kumutwika akongera akabaho ntashye. Sasa uriya ari gusoma inkuru ivuga ku murozi witwaga Ridemari wabayeho mu 1600, niho twatangiriye filime. Aridemari ngo buri wa gatanu baramutwikaga ariko ntashye, akaguma ari muzima. Niyo mpamvu bamwitaga ngo Aridemari udapfa. Aridemari niwe watumye uyu mukobwa wacu Karimena aza mu bihe bya 2019. Aridemari na n'ubu tuvugana ari mu 1664. Tengo que saber qué pasó con Carmen. Ati ngomba kumenya. Tugaruke mu 1900, mu 1604, hari uriyo wa musore aracyari muzima. 1600. Wa musore Cristobal twari tuzi ko yapfuye, dore ni muzima. Mismísimo diablo. Nta muntu ugira ko ku muriro keretse abaye ari sekibi. Yarapfuye, Carmen. Ya no Ugomba kubyakira, nta n'umuntu wazura abapfuye. Reba uru rwandiko, warusobanura gute? Sasa uriya mukobwa uri mu 2019 ariwe Carmen, hari inzandiko nyinshi yakomeje kwandika, agasa nk'uri kuzandikira umuhungu bakundanaga wapfuye. Kumva umuhungu we, umuhungu bakundanaga yari azi ko yapfuye, witwa Cristobal, yifuzaga no kuzagaruka akazura. Dore nguyu, ntabwo yigeze apfa, yararokotse. Ahubwo umuhungu, za nzandiko umukobwa ari kwandika ziri kugera ku muhungu Cristobal. Cristobal ari kwibaza ati: "Uriya mukobwa ari hehe ko yanyandikiye?" Abandi bakamubwira ati: "Baramutwitse." Escrito otra carta y que yo ya no le había contestado. Wambwiye ko wamwandikiye nagusubizeyo. Un mundo nuevo se abrió ante mis ojos, Cristóbal. Y era Reba urwandiko yanyandikiye, ngo isi nshya yarafungutse imbere yanjye. que el pacto con Aldemar había sido claro. Ndetse Aridemari niwe wabimufashijemo. Y de un pacto. Kuki ari kuvuga ku byerekeranye na Aridemari? Que Carmen está viva en algún lugar. Ndabizi, Carmen aracyari muzima ahantu hamwe cyangwa ahandi. Que me puede sacar de Ndetse Aridemari niwe wenyine ushobora kuba yabidufashamo. Eso es muy peligroso. Umva, ntabwo bishoboka, ariko ni bibi cyane. Sasa umukobwa yagiye mu 2019 aho yasize mu 1600. Dore wa musore ari kumuhiga, haracyabona abacakarabo. Dore nguyu Cristobal, aracyari muzima, ntabwo yapfuye. Vamos. Umva, urabizi, tugende. Tremendo plan, ¿no? Tugaruke kuri aba ni babiri. Después hacer un trabajo en grupo con los amigos de la universidad sobre ciencia y magia, ver a mi amor platónico estresado por el video. Akazimu bahuye kare hakuno kari kuganira. Hueso de día, Carmen, en serio. O sea, si me vas a invocar para algo, tiene que ser Carmen, nimba wanzanye hano, divertido. Para mí también. Wamamagara ikindi kintu kizima. Tiempo. ¿No te gustaría más como ir a pasarla bien del otro lado? Ese kuki utifuza kujya ku rundi ruhande ngo ugire ibyishimo? ¿Estabas? Genda uturuke aho wahoze. De ponerme en peligro activándome poderes que no necesito. Kuko uri kunguma hafi ugatuma imbaraga zindimo za magie zikomeza gukora. Pero- Sasa uyu mukobwa, uko uyu muzimu mwegereye, ngo imbaraga ze za magie zimurimo ziri gukora ku kaboko akaka. Kandi uyu mukobwa, uko magie ze zikora zimurimo, niko umurozi witwa Rusiyene ari buze kumuhiga mwice. Que hacía antes, puedo sentir objetos, tocarlos. Hasta me estoy acordando de nombres de mi pasado. Ntangiye kugenda nibuka n'ibyahise yanjye. Ndabizi, niwe wabimfashamo ibyo byose, nkongera ngakora ku bintu nk'uko byari bimeze. Sí, yo estoy ahí, yo Nawe icyo ukeneye cyose nakigufashamo, nagufasha. soy bien inteligente, Carmen. Njye Carmen nahoze ndi umunyeshuri w'umuhanga. ¿Tú sabes algo de esos artefactos modernos que congelan la imagen? ¿Qué? De los artefactos modernos, como el celular y Ese waba uzi ibintu bihanagura amashusho ye? Hari ibintu nzi bihanagura amashusho. Tú podrías entrar a un lugar y borrar las fotos íntimas que tiene el ex. Ese ushobora kuba wakwinjira nk'ahantu ugasiba nk'amafoto cyangwa videwo z'abantu baryamanye? Ayuda. Sasa uyu mukobwa atangiye gushakira ubufasha Alicia, nimba uyu muzimu ushobora kuba wabimufashamo. Me encantaría poder ayudarte porque yo creo que esa sería la única manera que va a poder ver. Nanjye impamvu nagufasha, nimba iyo videwo ugiye kuyisibisha, nimba ari njye wagufasha iyo videwo, nanjye nayirebaho. Tugende ngufashe. Pero yo sí sabría cómo. Y para eso necesito la ayuda de mis amigos. Ibyo kubikora ndaza gukenera ubufasha bw'inshuti zanjye. Carmen agiye gufashanya n'umuzimu, bajye gusiba ya videwo iri muri telefone ya Ange. Dore Ange nguyu, ni umugabo Ange. Rero telefone irasona, niwe ufite videwo y'umukobwa. Yaramubwiye ati: "Nitudakunda niyo videwo nzayishyiraho karubanda." Uyu kureba Alicia yamuhamagaye. Alicia ni umwe afitiye videwo. Alicia niwe umuhamagaye, ati: "Ange, nyumva, ndambiwe guhora rwose unoteza." Aramutoteza, amubwira ati: "Nudakora iki nzagukora iki." Uyu yari hano, ibirahure bitangira kubyina mu kabari ke, rikanga rikanga. Yeah. Kwa rero amacupa atangira kubyina bike, bavuze ngo baze bamutere ubwoba, barebe ko iriya videwo bayisiba. Intebe zitangira kugwa, bamuteje umuzimu. Umuteje umuzimu ni Carmen. Yeah. Intebe zirabyina mu kabari ke, ibirahure biraguruka, umugabo arikanga, umugabo arikanga, utarasohoka umuryango urikinga. Yafashe videwo y'umukobwa, ari kumuhatiriza ngo bakundane ku ngufu. Hari abantu bashaka urukundo rw'agato. Hari umuntu urimo hano nkorera, ndabinginze mu ntabare, yahamagaye polisi. Sinzi uwo ari we, sinzi gusa ntibisanzwe, wagira ngo ni nk'umuzimu. Ibirahure birameneka, hamagaye polisi. Polisi ntabwo irwanya imizimu. Nyagasani aza mu rwiherero, handitse ati: "Reka Alicia umusigire amahoro ye." Umugabo yaje hano, abona ibintu biri kwiyandika ku hejuru, kumbe ni umuzimu bamushumurije. Umuzimu waraje uramukanga. Se wari warigize G yina ni G ye, kumbe ni umuzimu bamuteje. Umugabo yarinyariye, akimara kwinyarira abandi banyeshuri baraza baramufotora. Inshuti za Alicia zaramufotoye. Mbega ifoto nziza winyariye! Ibaze bagufotoye ifoto winyariye, uri umuntu bazi no wigize nabi. ¿Hicieron todo esto? Ibi byose nimwe mwabikoze? Nosotros no hicimos nada. Twe ntacyo twakoze. Si sigues jodiendo a Alicia. Ati nukomeza gukinisha Alice, iyi foto yawe tuzayishyira hanze. Tubwira ahandi hari videwo muri kompiyuta yawe. Bagomba gusiba videwo aryamanye na Alice, atazagira n'aho ayishyira. Comunicarme con un brujo. Sasa iyi nguyu yaje hano ku mashini, atangira kwandika ati nkeneye guhura n'umurozi wa nyawe tukabonana. Izina ry'umurozi ushaka guhura nawe ninde? Ndashaka guhura n'umurozi witwa Aridemari Deimoto. Sasa uyu musore akomeje kureba ko yahura n'umurozi urenze cyane, ushobora kuba yamuhuza n'ababyeyi be bapfuye, akaganira n'ababyeyi be, akababaza ati ababyeyi banjye buriya ntabwo mwandakariye kuba mwarakoze impanuka ninjye utwaye ubwato? Uyu nguyu ari kwandika ku mbuga nkoranyambaga atabaza, avuga ati waba uzi umurozi w'umuhatari yandangira nkajya kwibariza. Nuko baba bavuga ba bana bajya mu bapfumu se, nzabarondore? Ntabwo nabarondora, ndaheza. Para sobrevivir en esta época, tienes que aprender a usar tablets, celulares, Kugira ngo ube ukwiye kumenya ukuntu bakoresha telefone, interinete na tablet. secretaria. Ntabwo nzakomeza kubera sekereteri, mbizi neza ko utamfasha. Mientras aprendo. Basi mumfasha mu gihe nkiri kwiga gukoresha ibyo byose. Umukobwa nta kintu na kimwe azi gukoresha ino telefone, wapi. Tan cansón. Se parece a mi primo Lino. ¿Tienes un primo que se llama Lino? Ufite mubyara witwa Lino ya? Creo. Niko nkeka. ¿Recuerdas algo más? Hari ikindi kintu wibuka? ¿Qué estás mirando? Ese uravugana nande? Sasa John King ntabwo azi ko uyu mukobwa ari kubana n'umuzimu. Digo. Ntabwo nakubwira nutamfasha. Turi kuvugana, hari undi muntu muri kumwe ahari? Ni Aridemari muri kumwe? Ese nombre es alguien muy poderoso para ti. Oya, ni undi muntu ufite imbaraga turi kumwe. Ninde se? Uravugana nande? Es alguien que invocamos con tu ouija. Ni umuntu twamagaye cya gihe twakoreshaga ¿Fantasma aquí? ka kantu bakoresheje bakurura imyuka. Hano hari umuzimu. Si uwo muzimu urasa ngo tuteye ubwoba. Este parece que sí es de los que da miedo. Ahubwo ndabona ikigoryi aricyo giteye ubwoba. Uwo muzimu witwa nde? Que no sé ni quién es ni de dónde. Nanjye umuzimu sinzi uwo ari we n'aho aturuka. En paz pronto. Voy a Ngomba kuba namufasha kuruhuka mu mahoro. Ninamufasha kuruhuka mu mahoro, dore magie zanjye ziri gukora. Uyu mukobwa agomba gukora uko ashoboye agafasha uyu muzimu gusubira aho waturutse, cyangwa se ukajya nko mu ijuru cyangwa ikuzimu. Bueno, que por lo menos le envío un mensaje a mis papás que están en el más allá, ¿no? Ahari byibura uyu muzimu tuwusubijeyo ukagenda, wajya kunangira ubutumwa ku babyeyi banjye. Redes sociales, pero voy a intentar. Umva, nyuma y'ubuzima ntago habayo ibintu by'imbuga nkoranyambaga. Iniciado. Tampoco tengo más opciones. Por el momento. Byaba kanya nyine, nta kindi nakora. Umuzimu wawe tuwuziye iki? Se llama Lino. Afite mubyara we witwa Rino. Han estudiado en la misma universidad. Bigaga muri university imwe. Sawa, baje gusaba ubufasha. Uyu mukobwa agomba gufasha uyu muzimu, uyu muzimu ukabasha kuba wava hano ukagenda. Nibwo uyu mukobwa Creo que tiene unos años. Carmen, magie ze zarekeraho gukora kuko akaboko katse noneho ni kari kuzima, za magie ze ziri gukora. LT en naranja. Litoral Team. Entonces puede ser que él perteneció al equipo de béisbol de la universidad. Ese uwo muzimu wambaye ingofero yanditseho gutavuga, ingofero ibyanditseho? ¿Qué haces con este libro? Igitabo wanjye wagikoreshaga iki? Kizane hano. Haciendo magia. ¿Viste lo que pasó por andar jugando? Wabonye ibyabaye ubwo wari gukinisha imizimu, ubwo twari turi gukinisha bino bitabo by'amarozi n'iki, twahamagaye umuzimu. Sasa uyu musore yongeye akinisha biriya bitabo by'imizimu, ntabwo azi ibyo ashobora kwihamagarira. También puedes invocar brujos malos como Lucien. Ushobora gukoresha bino bintu by'ibitabo by'amarozi uhamagara ibyo utazi, ugasanga uhamagaye wa murozi bita Rusiyeni mubi cyane. Lo prometo. Podemos seguir. Tú puedes traspasar paredes. Uca no mu gikuta. Umusore yanaca mu bikuta. ¿Por qué no me habías dicho Porque nada? antes no podía. Kuki utari wabimbwiye? Ntabwo nari narigeze mbikora mbere, guca mu gikuta. Entonces, Umusore una misión. rero ngufitiye misiyo. Cintas de la policía. Entro a la oficina. Ngiye kukohereza ahantu polisi yashyize imirongo ntarengwa. Puede ser su discípula, por favor. Ugende utumenyere abantu bakoranaga na Nini Bini bande. Wa muzimu bahise bawutuma uza hakuno ino, umenye abantu bakoranaga na Nini Bini bande, abanyeshuri be. Yari umurozi ufite abanyeshuri cyangwa se intumwa. Ay, tan bobo. Carmen, Carmen, tenemos serios problemas. ¿Qué pasó? ¿No pudiste entrar? No, sí, pude entrar, pude atravesar la pared, atravesé las. Umva, ninjiyemo abapolisi bari, ninjira muri ofisi. Y creo que yo conocí a Ninive. Ndakeka Nini Bini ndamuzi. Usted también. Nini Bini umuzi? Uri umupfumu? Oh, no. Oya, ntabwo ndi umupfumu. Las fotos de Ninive y una mujer y cada vez que va la mujer como que me dan ganas. Nabonye amafoto ya Nini Bini ari kumwe n'uwo mugore, buri uko nabonaga uwo mugore nareraga. No me acuerdo, pero. Uwo mugore se uvuga wamubonaga Nini Bini yari umwigishwa? Oya. Y para mí. Vámonos de aquí. Tuve hano tugende. investigando y uno de los del equipo de béisbol de la universidad murió el semestre pasado. Y el perfil Sasa uyu nguyu yamaze kuvumbura uriya muzimu wapfuye uwo ari we, yamubonye kuri Facebook. Uyu yaba ari we muzimu wambwiraga, uyu ni we. Uyu arireba kuri Facebook. Soy fotogénico. Lucho Gámez. Ruco Gamez, byiza guhura nawe. Uyu muzimu witwa Ruco Gamez, iryo zina ni ryiza. Eras bueno en el deporte, ¿no? Wari uzi siporo cyane. Ari hakurya iriya muzimu. Eras el capitán del equipo de béisbol. Wari kapiteni w'ikipe ya baseball mu kigo yigagamo. En física. Ah, niyo mpamvu nanateye neza baranzi. ¿Seguro? Ya estoy sonando un poco aburrido. Un chico popular y exitoso con las mujeres. Abakobwa rwose barakwemeraga ukiri muzima. Uriya muzimu ntabwo wibuka uwo ari we. Batangiye kubwira ati ubwo kuva wapfa kuri Cuando moriste, Facebook yawe turabonaho message zisaga 300 Entonces, zasizwe n'abakobwa bakwandikira. Siempre están las malas noticias. Ariko nanone hari andi makuru mabi. Ya sé cómo pasó a... Sí, al otro lado. None reka nkubwire uburyo waje gupfamo cyangwa se wisanze ku rundi ruhande ni gute. Te tiraste del piso 14 del edificio, Wazamutse ku nyubako kuri niveau ya 14 uriyahura. Uriya muzimu ngo wariyahuye, wo ntabwo ubyibuka. Incluyendo tu cabeza. Wavunitse amagufwa y'umubiri wawe wose, harimo n'amaguru nako n'umutwe. Suicidarme. Yariyahuye. No me suena, no. No es mi estilo, no. Oyo ntabwo ari style yanjye kwiyahura ariko. No te deja recordar. Ahari kubera choc wagize ntabwo ubyibuka. Umusore kwibaza nimba yariyahuye kuko akameneka umutwe, kwikora ku mutwe kuko hari urusebe runini, kuko ashobora kuba yariyahuye, ni umuzimu. Hubiera matado, yo creo que yo hubiera escogido una. Nimba nariyishe nagombaga kuba narashatse ubundi buryo niyicamo, kuko ubundi nari nsanzwe ntinya ahantu harehare. Ni gute nagiye kwiyahura kuri etaje? ¿Tú estás seguro? Kuko urabizi neza yariyahuye cyane. Publicado en las redes el discurso Na mama wawe rwose ijambo yavuze umunsi upfa ndabona riri ku mbuga nkoranyambaga. Aquí. Umuzimu uri hano ariko uvugisha ureba uri hariya. Es la amiga de Ninive. Mama wanjye yari inshuti ya Ninibe. Sasa mama w'uyu muzimu yari inshuti ya Ninibe. Sí, son muy buenas amigas. Cyane rwose, mama wanjye yari inshuti ya Ninibe. Se llama Jimena. Izina rye yitwa Zimena. Profesora. Nawe ni porofeseri muri université. Es mi mamá. Niwe mama wanjye. ¿Tu mamá? Mama wawe, mama w'uyu musore yaraziranye na Ninibe. Ninibe niwe wundi ugomba gufasha uyu mukobwa Karumeni gusubira aho yaturutse. Ubwo bagomba kumuhiga nimba ari inshuti ya Ninibe. Ni mama w'uriya muzimu. Contéstame. Mira, ya me Angel, nsubiza. es. Ndambiwe gukomeza rwose kuba wamwe. Pues entonces hazlo. Que me importa Cyangwa iyo video nimba ushaka no kwishyira hanze yishyura, ushaka kwishyira ahagaragara. en este mundo. N'ubundi nshobora guseba ariko ntabwo birenze icyumweru, abantu baba bamaze kubyibagirwa. Kandi koko niko bigenda, umuntu araza akagusebya bikajya ku mbuga, umuntu ukabona yasebye, ntabwo bijya birenze ukwezi, byakabije baba babyibagiwe. Ahí están todos. Umva, hano dufite mashini ya Angel n'amavideo yose yari yaragufashe muryamanye ari hano. Y en caso de que mienta, tenemos un video donde, bueno, Nimba akubeshya agisigaranye indi video yawe, natwe dufite video ye n'amafoto ye yinyariye, twayashyira ahagaragara. Oigan, yo no soy capaz de hacerle a nadie lo que él me hizo. Bano ni inshuti ze, baramutabaye. Kuba bagenda bagafata telefone cyangwa se mashini y'umuntu wari ufitemo amafoto y'urukozasoni bakaba bayasiba, uwo muntu atazayashyira ahagaragara. Y la verdad resultó muy bien. Oigan, muchísimas gracias, de verdad. Mwakoze cyane pe. A ella misma. ¿Por qué es tan importante que hables con mi mamá? Porque Jimena es la única persona que me puede ayudar a comunicarme con Aldemar. Que es una historia muy larga. Tú eres un fantasma. Katorori, sasa bano baje kureba njye ndi umurozi, sibyo? Que eres como rara. No me lo recuerdes. Hago todo lo posible por no serlo. ¿Qué tiene de malo ser raro si todo lo raro es más valioso? Porque ser raro trae muchos problemas. No, pero yo no la puedo ver ahorita. Umva, ntabwo nshaka kubona mama wanjye. Sasa mama waraje. Tú no te puedes ir. Tú tienes un Wigenda ariko. con ella. Tienes que decirle que no te suicidaste. Ugomba kumenyesha mama wawe ko utiyahuye, sibyo? Mama yarakurakariye ngo wariyahuye, ugomba kumumenyesha. Umuzimu uje guhura na mama we. Hola. Bite, bite? Hola, Jimena. Bite, Himena? Yo soy Jimena, ¿en qué puedo ayudarte? Yego, nitwa Himena, ngo ukorere iki? Vengo de parte de tu hijo. Nje hano nje kuvugira umuhungu wawe. Mi hijo murió hace Umuhungu wanjye yarapfuye Meses y 4 días. amezi 3 ashize n'iminsi 4, umuhungu wawe yabimbwiye. Dile, dile, dile que yo siempre supe que mi perro Pinocho no se. Mubwire ko nari mfite imbwa yitwaga Pinocchio yaje kugongwa n'imodoka. Yambwiye ko umuhungu wawe yari afite n'imodoka. Sasa imbwa yitwaga Pinocchio. Umukecuru arikanga. Dile, dile que que yo también sé que él Mubwire ko mbizi ko papa wacu atigeze agenda va a ir a vivir a otra ciudad, sino bitewe n'uko ashaka kuba mu wundi mujyi, ahubwo ko yacikanye na sekereteri we. Ibyo sinabimubwira. ¿Tú lo estás viendo? Ese umuhungu wanjye uri kumubona? Yego. Está aquí. Umuhungu wawe turi kumwe, yaje hano kuko hari ikintu cy'ingenzi ashaka kukubwira. Yaje nk'umuzimu. Dore ngo uw'iruhande rwawe, nubwo utamubona. Buriya imizimu hari igihe iba ikuri iruhande utayibona. Nosotros nos Batinze baje hano, twari tubanye neza. llamamos. De repente todo empezó a cambiar. Nyuma gatonya ibintu byaje gutangira guhinduka. Años y voces. Me estaba Naje gutangira kumva amajwi mu mutwe. Ya voces en su cabeza. Umwana wari kumbwira ngo yatangiye kumva amajwi y'umutwe we. Y por Bimutesha umutwe, amera nk'ugiye gusara, birangira rwose akaboro yari afite akarangije ariyahura. nada. None kuki ntacyo yambwiye? Valiente, ojalá hubiera podido contarnos lo que me estaba pasando, ojalá hubiera tenido Nanjye nakifuje ko nakabaye naragize umutima ukomeye nkabikubwira. que ser solidarios. Pero no le digas eso, no le. Ibyo ntubimubwire nako. Que yo, Mubwire ko icyo nifuzaga ari uko mama wanjye yakwishima, ariyo mpamvu niyahuye kumukoraho. Yamukoze, umukecuru ararira. Lucho, mi amor. Ruco, mwana wanjye, Ruco, Ruco, mi amor we. Él no se quiere ir hasta que no sepas que lamenta Umwana wawe ntabwo yashaka kugenda atakubwiye ko te ha hecho sufrir y que quiere que seas feliz. kuba yariyahuye agatuma usigara ubabaye, icyo yifuzaga ni uko wakwishima, mwana wanjye. Mwana wanjye, umbare kuba narabaye umubyeyi mubi. No, no. Oya. Esta es la mejor. Dile, dile. Mubwire ko atabaye umubyeyi mubi, yabaye umubyeyi mwiza ahubwo kurusha. Y que yo no voy a poder encontrar la paz si ella no me promete que va a rehacer su vida, que me lo prometa. Ndetse ubwire mama wanjye ko ntazigera mbona amahoro natansezeranya ko nubwo napfuye azabaho neza yishimye. Uri kumwumva? Oya. Lo siento, mi Ariko ndi kubyiyumva mu mutima wanjye, ubwo atari kumva umwana, ariko ari kubyiyumvamo. Umwana we yaragarutse nk'umuzimu. Mwana wanjye, tuza, noneho igenda wiruhukire mu mahoro. Buriya umuntu agaruka ari umuzimu kuko ataruhutse mu mahoro, agaruka nyine hari ibitaraciyemo, waje kugira ngo arebe ko bicamo. Uyu mwana yaraje kureba ko byibura mama we yasigara ameze neza, amubwira ati: "Meri, baho wishimye, nta ribi." Umuzima ako kanya noneho nibwo wahise uca ujya kubaho, ujya kuruhuka mu mahoro. Si umuntu apfuye, kuki bavuga ngo nibwo aruhutse mu mahoro? Nijoro iyo ugiye kuryama uba ugiye kuruhuka mu kavuyo. Nabyo numva mwakavuze, nabwo mubonye amahoro, muba mugiye kuruhuka mu mahoro. Ahubwo nibwira mbifurije iruhuko, muruhuke mu mahoro. No te preocupes, cada artista llega a su tono en el momento que es. Chi va piano, va lontano. Uyu nguyu ni wa mwarimu umwigisha piano, ni nawe nyiri lodge, John Key. Johnny. Bite, Johnny? Hola, profe. Bite, porofeseri? Bite, nyubako? Espera, ¿te puedo pedir un favor? Yo los dejo porque tengo un alumno esperándome, ¿sí? Cuéntame. Shana vayo, bwira. Tendrás por ahí de pronto un poquitico de hierba. Es que estoy durmiendo muy mal. Mwana, wanshakiye weed se ko meze nabi? Oya, ndi kwihuta ariko. ¿Eh? ¿Mañana? Uyu muporofeseri wigisha abanyeshuri agira gutya agatuma n'abanyeshuri ka weed. Mi gran negocio. Carmen es muy querida Carmen ni umwana mwiza, sibyo? Nta n'ikintu abazi. Y muy sola también. Ella Nabonye asa nk'umuntu ufite n'irungu. tiene familia, no se comunica con nadie, ¿verdad? Adafite inshuti, umuryango, abantu yaganira nabo. Y le digo que es mi mejor amiga. Y para ser la mejor amiga de una persona como yo, pues Ni inshuti yanjye ya mbere, kandi iyo uri inshuti yanjye ya mbere uba ugomba kuba uri umunuke nawe zaravuyeho. Soy Carmen Mwarimu ni Carmen Egiruzi. Bruja. Ndi umurozikazi. Vengo del pasado. Naturutse ahahise. Kumbe ni wowe, niko yahise amubwira. Nos habló tantas veces de la Ni nibyo yajyaga kutubwira inshuro nyinshi, atubwira ngo niwe watoranijwe mu barozi. El gran maestro. Ngo uzabohoza Aridemari, umuyobozi wacu urenze. Aridemari ni wa murozi ufungiye ahahise mu 1640 na uwo Aridemari ufunzwe ahazaza, abariyo bari kuvuga ati: "Aridemari, uyu mukobwa niwe watoranijwe uzamubohoza." Uyu mukobwa ngo yahiswemo, yaratoranijwe, bamuhisemo. Cierra y déjanos solos. Funga hano ugende. Bro, padre. Kumbe tugarutse mu 1600 aho Aridemari afungiye, hari uwaje kumusura. Bwira umurinzi ati: "We funga uceho." Enésima vez para que trate de exorcizarme este. Bagutumye hano ngo uze unkorere ya migenzo se nk'umupadiri yo kunkuramo imyuka mibi ndimo. La magia no tiene cura porque no es una enfermedad. Gusa nta muti ubaho uvura amaji, kuko amaji si icyorezo. Ntabwo ndi padiri. Es quien eres. Urinde? Mi nombre es Cristóbal. Nitwa Cristobal. Vengo buscando ayuda. Nje hano gusaba ubufasha. Necesito saber si Carmen Eguiluz es... Ndashaka kumenya Carmen Eguiluz nimba akiri muzima. Umusaza huye na Cristobal. Cristobal ntabwo yapfuye. Tú no estabas muerto. Ntabwo wagombaga kuba warapfuye ra. Sobreviví al disparo de mi padre. Papa wanjye yarandashe, ariko sinapfuye. Nkeneye kumenya Carmen ko na Carmen abimenya. Con ella. Ngomba guhura na Carmen. Lugar muy lejano al que no todos pueden ir. Carmen ari ahantu kure cyane buri muntu adapfa kujya. Wamugarura se? Y con su palabra va a regresar. Carmen narinda ijambo rye azagaruka. Era encontrar a Ninive, Nimba misiyo ye kwari ukujya gushaka Ninibi, ntabwo byagenze neza. pero Carmen me envió Sinzi uko byagenze, ariko Carmen yanyoherereje urwandiko ambwira ngo arwanditse ari ahazaza, ambwira ngo Ninibi yarapfuye. Niko Carmen yanyandikiye. Uyu musaza kandi yari yatumye Carmen kuri Ninibi, amubwira ati uwo Ninibi ni wenyine ushobora kumfasha. algo, alguien más fuerte que ella se la llevó. Yambwiye ngo hari umuntu urenze wambaye watwaye Ninibi. Era mi única esperanza. Uriya mukobwa yari nako Ninibi yari ibyiringiro byanjye gusa. Nakora iki ngo Ninibi agaruke? Que asuma su destino. Nimba Carmen ibyo namutumye byamunaniye byo guhura na Ninibi, nta kindi yakora. Va a ser por ninguno de los dos. Mwembi babiri, we na Carmen, ibintu ntacyo nabafasha. Necesito su ayuda. Urabizi Carmen ararengana, nkeneye ubufasha bwawe. Un trato con Carmen no lo pudo cumplir. Y cuando Carmen twarasezeranye ntiyabikora. morirá, Ubwo Carmen umurozi witwa Rusiyeni namubona nawe araza gupfa. Por favor. Basi mbwira, ni iki nakora kugira ngo Carmen adapfa yishwe n'uwo murozi bita Rusiyeni? nadie puede cambiar el destino que ella eligió. Nta n'umwe wahindura ikigomba kuba kuri uwo mukobwa yahisemo. Jamás van a volver a estar. Mwembi babiri, we Cristobal na Carmen, ntabwo muzongera kubonana. Katurori, uriya mukobwa ubwo kugaruka ni ikibazo. Era una piedra que Ninive iba a usar para luchar contra Lucía. Hano nari mfite ibuye bari bampaye nagombaga kuzanira Renibe akazakoresha arwanya umurozi bita Rusiyeni. Que tú eres la mejor Ibyo rero bisobanuye ko ari we watoranijwe. persona que puede hechizar a Lucía. Niwe wenyine ushobora kuturogera Rusiyeni, wa murozi wabazahaje. Njyewe uzaturogera wa murozi w'igitangaza ukomeye. Njye ntabwo ndi umurozi ariko w'igitangaza. Soy un desastre, Julián. No mu gukontorora imbaraga zanjye birangora. Sinzi icyo nakubwira Carmen. Es que yo no quiero ser parte de esto. Gusa bino ngiye sinshaka kubijyamo. Lucía, yo no quiero terminar Twamaze kubona ibyo Rusiyeni yakoze, nanjye sinshaka kumera nk'abandi bakantwika nkabivu. con Aldemar. Pero es Niyo mpamvu tugomba kuvugana na Ridemari. que era Ninive, que era mi maestra. Uwagombaga kubikora ni umuyobozi wanjye, ari we Ninibi. None se ugiye kumutererana? Ninibi yarapfuye, ndetse n'umwana wanjye yarapfuye. Están muertos los dos por culpa de la magia. Ndetse bombi bapfuye kubera magie. Yo, y que Bitewe n'umuryango nafunguye nifuza kongera gufungura. Wa mukobwa we, ntabwo uzi ibyo ugiye guhura nabyo. Nyagasani, uyu mukobwa hano batangiye kuvuga ngo ni uwatoranijwe uzabafasha kurwanya Rusiyeni, ngo umurozi mubi cyane hano wakamejeje. Brujo mayor, hay que tener una variedad de elementos mágicos. Uyu musore bamwandikiye message amubwira ati nimba ushaka kuvugana n'umurozi w'igitangaza, ugiye kubanza ushake magie y'umukara, ushake umucanga wo mu nyanja, uzane indorerwamo yamenetsemo ibice birindwi. La aguja de Uraza gukenera n'urushinge urukoze muri alcool. Umusore hari ibyo bamutumye yashyize ku mbuga nkoranyambaga ati ni gute sara sasa mu bihugu byateye imbere usanga abarozi, abantu b'abapfumu bafite nimero bahamagaraho bakakubwira ibyo ukora, bakagukorera umuti batanakwegereye, bakaguha nimero ushyiraho amafaranga. Uyu musore wamubwiye ibintu ari bwifashishe, ni abapfumu bamuhamagaye. Ubwo serivisi nicamo amafaranga, nawe afite nimero ari buze kuyoherezaho serivisi. Urumva abapfumu bandi, urumva ko bateye imbere. Si ngombwa uhaguruke ngo ujye guhura n'abapfumu, serivisi ni online. Bapfumu muri kunyumva, namwe mujya ku bapfumu, mujya kuraguza, mubabwire babavugurure serivisi. Gran maestro. Kunifashije umugenzi umamagaye umurozi uhumura utikoraho urenze abandi. Si puedo ser el elegido, Ati ser tu. iki kimera ni icyanyu, nimba nanjye ntabwo watoranijwe. Déjame ver tu rostro. Mu ari guhamagara Great Master, umuyobozi urenze ariko nanone w'abapfumu w'abandi barozi. Yahamagaye imyuka mibi bamubwiye. Gran maestro. Umurozi w'abarozi, master w'akataraboneka, arahamagara imyuka y'abakurambere. Katurore, biranze. Abonye ba bapfumu badutuburira, eh? Brujo grande o mayor o importante. Waba uri igitangaza, uri hejuru, waba uri umurozi w'akataraboneka, icyo ari cyo cyose nakwita. Propio y para mi caso. Carmen yari yambwiye ko ari we wenyine ushobora kumfasha. Ari guhamagara Aridemari. Linda y querida y todo lo demás, pero Carmen ni umwana mwiza. es hablar directo con el que es. Ariko njye ndashaka kuvugana na mwenyewe, bosi w'abandi barozi bose. Digo, vieja Niyo mpamvu ndi kuvugana nawe, Aridemari wa kera we, Aridema. señal. Masinyari rwose ni ikimenyetso, Aridemari we, Aridema. Umusore yakoze amamaji, ahamagara abapfumu, gusa Carmen yamubuje ati ntuhamagare amapfumu. Ushobora guhamagara ugahamagara n'ibyo utazi, kuko mu kanya twahamagaye tugiye kubona tubona haje umuzimu. Yiyambarira écouteurs, yiyumvira umuziki hakuno, arasinzira. Ni wa musore gukanguka. Kugira ukurikire filime, dore aho yakangutse ari se wahamagaye abarozi, ngahamagara umurozi w'abarozi yasabye serivisi. Dore ahantu aryamye, nyagasani. Dore ahantu yakangutse yisanga. Abantu mujya mu bapfumu murarebe, dore ahantu yakangutse yisanga. Aridemari we atangira guhamagara Aridemari. Aridemari ibereye mu 1660 na nimba ari yamusanze. Aridemari we ni wa mupfumu udapfa. Aridema guhamagara Aridemari, imbere ye hari uwaje, wa musore Rusiyeni. Rusiyeni yahamagaye Rusiyeni. Rusiyeni ni wa murozi mubi cyane. Musore ibyo arose nimba ari ibiki yabonye? Nyagasani, nangije ibintu byose, nkoze ibiki, nkoze ibiki? Ibyo akoze ntabwo abizi. Ashobora kuhamagaye Rusiyeni. Nangije ibintu, mana yanjye. Ibyo ahamagaye ntabwo abizi. Ashobora kuba ahamagaye wa murozi mubi cyane ushobora kuza ahita atwika. Utazacikwa na episode ikurikira. Karacyari ka kandi Siempre Bruja. Yari Rocky nk'ibisanzwe, wamuzi ntibamugereranya, abamumenye ntibamushidikanyaho ca.